Kwiga Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga somi abanyeshuri bo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza ndabasuhuje mbahaye ikaze mu isomo ry'uyu munsi kuri radio. Muri kumwe na mwarimu wanyu Rita. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza ndajya mbaha. Muriteguye, muri abana beza, reka dutangire. Ese muribuka inkuru nabasomeye mu isomo riheruka? Ngaho bwira umuntu muri kumwe umutwe w'inkuru twize cyangwa uvuge mu ijwi riranguruye niba nta muntu muri kumwe. Murakoze cyane. Inkuru twasomye ni Fukati yisubiyeho. None se ninde watwibutse icyo inkuru Fukati yisubiyeho yatwigishije? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe isomo twakuye mu nkuru Fukati yisubiyeho. Murakoze cyane. Amwe mu masomo twakuye mu nkuru Fukati yisubiyeho ni ukubaha ababyeyi no kudasiba ishuri. Uyu munsi tugiye gusoma inkuru nshya. Mu gihe abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu babari hafi bashobora kubafasha. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza ndajya mbaha. Mbere y'uko dutangira, reba ko ufite ikayi cyangwa urupapuro n'ikaramu hafi yawe. Wowe ubifite ni byiza cyane. Ntuve iruhande rwa radio dukomeze twige. Wowe utabifite nguhaye akanya gato ko kujya kubishaka. Iyi ndirimbo ngiye kubashyiriramo ntirangire mutaragaruka, sibyo? Kwiga Ikinyarwanda. Babyeyi, inkuru tugiye gusomera abana muri iki kiganiro iboneka mu gitabo cy'umwarimu gikubiyemo inkuru zisomerwa abanyeshuri kiri ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning. Niba ubasha kugikuraho wakireba ukajya ku rupapuro rwa 22 tukajyana. Niba utabasha kugikuraho ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo mugiye mwitegura. Umwana mwiza arangwa no kubaha, akina neza n'abandi ntawavuna, fasha ababyeyi agakunda kwiga. Abana muteze amatwi radio, nizere ko mwese mwamaze kubona amakayi cyangwa impapuro n'amakaramu. Ngaho buri wese nafata ikayi cyangwa urupapuro n'ikaramu bye. Muriteguye? Byiza cyane. Ngaho reka dutangire. Uyu munsi ndabasomera inkuru. Turiga kandi gukoresha amagambo mashya mu nteruro no gusubiza ibibazo byo kumva inkuru. Nkaba mbasaba rero gukurikira mwitonze inkuru nza kubasomera kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo ku nkuru. Abana, mukunda kumva inkuru? Ni byiza. Inkuru mbasomera uyu munsi yitwa Kanyana muri pariki. Abana, none se mushingiye ku mutwe w'iyi nkuru yacu Kanyana muri pariki, murakeka ko ari iki iyi nkuru iza kuvugaho? Thank you.
Byiza cyane. Ntimuze rero kwibagirwa ibyo mwaketse inkuru iza kuvugaho, kuko tuza kubigarukaho nyuma yo gusoma inkuru yacu. Ngaho nimwitegure dutangire. Abana, mbere yuko mbasomera inkuru, nimukurikire tubanze twiga amagambo abiri aza kubafasha kumva neza iyi nkuru. Ijambo rya mbere ni pariki. Turisubiremo twese, pariki. Tukongere turisubiremo pariki. None sabana, muzi icyo ijambo pariki risobanura? Ijambo pariki risobanura ahantu hagenewe kuba inyamaswa zo mu gasozi. Pariki ni ahantu hagenewe kuba inyamaswa zo mu gasozi. Reka ndikoreshe mu nteruro. Muri pariki ya Nyungwe harimo inkende. Abana, mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo pariki. Ngaho nimukora interuro irimo ijambo pariki, muyibwira umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Ngaho nimukurikire twiga ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni mukera rugendo. Turisubiremo twese, mukera rugendo. None sabana, muzi icyo ijambo mukera rugendo risobanura? Mukera rugendo bisobanura umuntu ukunda gusura ibyiza nyaburanga. Mukera rugendo ni umuntu ukunda gusura ibyiza nyaburanga. Ngaho nimutega amatwi mbaho urugero rw'interuro irimo ijambo mukerarugendo. Ba mukerarugendo binjiza amadovize. Abana, ese mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo mukerarugendo? Murakoze cyane. Abana, ngaho nimutega amatwi mbasomera inkuru. Kanyana muri pariki. Abana, ese muribuka igisobanuro cy'ijambo pariki? Pariki bisobanura ahantu hagenewe kuba inyamaswa zo mu gasozi. Reka nkomeze mbasomera inkuru. Hafi ya pariki y'Akagera hatuye umuryango ufite umwana witwa Kanyana. Batuye hafi y'umuhanda ukunda kunyurwamo na ba mukerarugendo. Abana, ese muribuka igisobanuro cy'ijambo mukerarugendo? Mukerarugendo ni umuntu ukunda gusura ibyiza nyaburanga. Reka nkomeze mbasomere inkuru. Abenshi bahanyura baba bagiye gusura ibyiza nyaburanga byo muri pariki. Kanyana ahora ashaka kumenya impamvu bakunda gusura pariki y'Akagera. Yiyemeje kuzabaza nyina Nyiramwezi icyo abo bantu baba bagiye gukorayo. Umunsi umwe, Kanyana yabonye imodoka inyuze ku irembo iwabo, abaza nyina ati, ese bariya bantu baba bagiye hehe? Nyina aramusubiza ati, humurura cyari muto, uzaba ubimenya nukura. Kanyana ntiyacika intege, akomeza kujya abaza nyina. Nyiramwezi abonye ukuntu umukobwa we Kanyana akomeza kumubaza, aramubwira ati, mwana wanjye, bidatinze nawe nzakujyanayo wirebera icyo bajya gukorayo. Bukeye bwaho, Nyiramwezi ahamagara umukobwa we ati, Kanyana, Kanyana, ngwino nkongorere mwana wa. Kanyana aza yiruka, ateganya ugutwi ngo amwongorere. Nyiramwezi ati, itegure wambare neza, uyu munsi tujyane n'abandi bantu bagiye muri pariki. Kanyana ahita ajya koga, yambara akajipo, agashati n'udukweto nyina yamuguriye mu gihe cy'iminsi mikuru ya Noheli n'Ubunani. Nyiramwezi na Kanyana
bahise batega imodoka igana muri pariki. Binjira muri pariki babona ibitera birimo gusimbuka mu biti. Bimwe byanyuzagamo bigahagarara ku maguru abiri nk'abantu. Kanyana bibonye biramutangaza cyane. Abandi bantu bari baje gusura inyamaswa muri pariki bamubwira ko hari n'izindi bijya kumera kimwe nk'inkende n'ingagi. Bamubwiye ko ingagi ziba mu birunga kandi ko zinjiza amafaranga menshi cyane igihugu cyifashisha mu kubaka ibikorwa remezo nk'amashuri, amavuriro, imihanda ndetse no gufasha abatishoboye. Bigiye imbere gato babona imparage n'impara zirimo kurisha. Kanyana arishima akoma mu mashyi aravuga ati "Mbega inyamaswa zifite amabara meza we!" Mu kanya gato bumva intare iratontomye maze Kanyana agira ubwoba yegera nyina. Kanyana atangazwa no gutontoma kw'intare. Hirya gato bahabonye inzovu barahagarara. Kanyana yikubise amaso aratangara kubera ubunini bwayo. Babonye twiga, Kanyana ati "Mbega inyamaswa ndende!" Bari mu nzira bataha, Nyiramwezi yabwiye Kanyana ko inyamaswa babonye muri pariki ari bimwe mu bidukikije. Amusobanurira ko zifitiye igihugu akamaro kanini. Abazisura binjiriza amadovize igihugu kikiteza imbere. Yamubwiye ko ari ngombwa kubungabunga ubuzima bwazo. Kanyana yiyemeza kujya bishishikariza bagenzi be. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu. Abana, noneho ngiye kubasomera inkuru ntahagarara, mutega amatwi kugira ngo mubashe gusubiza ibibazo nza kubabaza. Kanyana muri pariki. Hafi ya pariki ya Kagera hatuye umuryango ufite umwana witwa Kanyana. Batuye hafi y'umuhanda ukunda kunyurwamo na ba mukerarugendo. Abenshi bahanyura baba bagiye gusura ibyiza nyaburanga byo muri pariki. Kanyana ahora ashaka kumenya impamvu bakunda gusura pariki ya Kagera. Yiyemeje kuzabaza nyina Nyiramwezi icyo abo bantu baba bagiye gukorayo. Umunsi umwe Kanyana yabonye imodoka inyuze ku irembo iwabo, abaza nyina ati "Ese bariya abantu baba bagiye hehe?" Nyina aramusubiza ati "Humura uracyari muto uzaba ubimenya nukura." Kanyana ntiyacika intege akomeza kujya abaza nyina. Nyiramwezi abonye ukuntu umukobwa we Kanyana akomeza kumubaza aramubwira ati "Mwana wanjye bidatinze nawe nzakujyanayo wirebera icyo bajya gukorayo." Bukeye bwaho Nyiramwezi ahamagara umukobwa we ati "Kanyana Kanyana ngwino nkongorere mwana wa." Kanyana aza yiruka atega nyina ugutwi ngo amwongorere. Nyiramwezi ati "Itegure wambare neza, uyu munsi tujyane n'abandi bantu bagiye muri pariki." Kanyana ahita ajya koga, yambara akajipo, agashati n'udukweto nyina yamuguriye mu gihe cy'iminsi mikuru ya Noheli n'Ubunani. Nyiramwezi na Kanyana bahise batega imodoka igana muri pariki. Binjira muri pariki babona ibitera birimo gusimbuka mu biti. Bimwe byanyuzagamo bigahagarara ku maguru abiri nk'abantu. Kanyana bibonye biramutangaza cyane. Abandi bantu bari baje gusura inyamaswa muri pariki bamubwira ko hari n'izindi bijya kumera kimwe nk'inkende n'ingagi. Bamubwiye ko ingagi ziba mu birunga kandi ko zinjiza amafaranga menshi cyane igihugu cyifashisha mu kubaka ibikorwa remezo nk'amashuri, amavuriro, imihanda ndetse no gufasha abatishoboye. Bigiye imbere gato babona imparage n'impara zirimo kurisha. Kanyana arishima akoma mu mashyi aravuga ati "Mbega inyamaswa zifite amabara meza we!" Mu kanya gato bumva intare iratontomye maze Kanyana agira ubwoba yegera nyina. Kanyana atangazwa no gutontoma kw'intare.
Hirya gato bahabonye inzovu barahagarara. Kanyana yikubise amaso aratangara kubera ubunini bwayo. Babonye twiga, Kanyana ati mbega inyamaswa ndende. Bari mu nzira bataha, Nyiramwezi yabwiye Kanyana ko inyamaswa babonye muri pariki ari bimwe mu bidukikije. Amusobanurira ko zifitiye igihugu akamaro kanini. Abazisura binjiriza amadovize igihugu kikiteza imbere. Yamubwiye ko ari ngombwa kubungabunga ubuzima bwazo. Kanyana yiyemeza kujya bishishikariza abagenzi be. Dusumere ku ishuri no mu rugo. Abana, inkuru mbasomeye yabashimishije. Ese muribuka ibyo mwari mwatekereje inkuru iza kuvugaho mbere yuko dutangira gusoma? None se ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu nkuru? Reka turebe niba twumvise neza uko byagenze mu nkuru twasomye. Turasubiza ibibazo byo kumva inkuru. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo ni iyihe pariki Kanyana na nyina basuye? Mutega amatwi ntibasubiriremo, ni iyihe pariki Kanyana na nyina basuye? Niba wibuka igisubizo, ngaho kibwira umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Igisubizo nyacyo ni Kanyana na nyina basuye pariki y'Akagera. Nimureka noneho mbabaza ibibazo bisigaye. Ni izihe nyamaswa Kanyana yabonye muri pariki? Reka nkisubiremo, ni izihe nyamaswa Kanyana yabonye muri pariki? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Muri pariki Kanyana yabonye ibitera, intare, impara, imparage, inzovu na twiga. Nakahe kamaro k'inyamaswa kavugwa mu nkuru? Reka nkisubiremo, nakahe kamaro k'inyamaswa kavugwa mu nkuru? Murakoze cyane. Akamaro k'inyamaswa kavugwa mu nkuru ni uko zinjiza amafaranga igihugu kikayakoresha cyubaka ibikorwa remezo. Abana, ni irihe somo mwakuye mu nkuru twize uyu munsi? Mu nkuru twize uyu munsi dukuyemo isomo ryo kubungabunga inyamaswa ziba mu gasozi kuko zikurura ba mukerarugendo bakinjiza amafaranga menshi mu gihugu cyacu. Abana, byanshimishije cyane uyu munsi kubasomera inkuru Kanyana muri pariki. Mwabyishimiye namwe? Dutega amatwi umukoro. Iyi nkuru mukomeze kuyibwira abo mubana mu rugo ndetse mubabwire n'iki twigisha. Mukomeze kandi musome inkuru ziri mu bitabo byanyu, musome n'ibindi bitabo mushobora kubona mu rugo iwanyu. Babyeyi namwe turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Mwakoze cyane kwigana natwe. Nimumfashe dushimire UNICEF batwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvise muri iki kiganiro. Murakoze cyane. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.rw.
cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somumenye. Kwiga Ikinyarwanda. Iki cyari kiganiro twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga, some.